Dr. Mukuriye BTN TV huyu ni umwanya makuru mu Kinyarwanda agiye kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira. Mu karere ka Ruhango mu murenge wa Kinazi umugabo w'imyaka 24 y'amavuko yemeye ko yishe umwana we w'umuhungu w'imyaka 2 ngo agahita amuta mu musarani. Umuhungu ubwo tumuvanaho yabaga tumujyana mu rugo turamuganiriza tubwiza ukuri igihe amafata amaze kubwira ati rero umwana koko umwana njyewe ati namutaye ngo yamutaye muri wese kubera ko hari hashize amasaha menshi ko yavuga ati yabikoze ku wa mbere. Hari abaturage bo mu karere ka Rubavu bavuga ko ngo bahangayikishijwe n'abo mu bayobozi bananirwa gukemura ibibazo by'abaturage ngo byakumvikana mu itangazamakuru ngo bagatangira kubatoteza. Mu gitondo cyo kuri uyu wa gatatu mu karere ka Gatsibo muri centre ya Kabarore habereye impanuka y'imodoka yagonze umuturage ahita hasiga ubuzima. Amuturutse inyuma aramurira, hanyuma ibitoki biva ku igare aramukururana n'igare amusigamo nyine hariya arakomeza none ahagarara hirya aramurenga ahise apfa nta nubwo yigeze yinyeganyeza twareba. Yacu ku buryo burambuye mugiye kugezwaho nanjye Marie Parmiye Nkuru ndetse na Yves Iradukunda ugiye kumfasha ku buhanga bw'ibyuma mbiza kw'amakuru ushobora kuyasanga ku mbuga nkoranyambaga zacu arizo Facebook ndetse na YouTube. Amakuru yacu ku buryo burambuye reka tuyahere kuri inkuru aho bamwe mu rubyiruko bafite ubumuga bw'ingingo bagaragarije umukuru w'igihugu zimwe mu mbogamizi bahura nazo zo gukora ibizamini bakaba batsinda ariko ntibabone akazi. Ibi rero babigarutseho ubwo zizwaga imyaka 10 hatangijwe Youth Connect. Bashimuhwe Bihoki Kevin Christian. Uwicyeza nka Kivuno usanzwe ufite ubumuga bwo kutabona akaba yararangije amashuri mu itangazamakuru n'itumanaho ubwo umukuru w'igihugu yakiraga ibitekerezo n'ibibazo by'urubyiruko. Uyu mwana w'umukobwa yabanje gushimira umukuru w'igihugu wabahaye umwanya w'akifatanya nabo ndetse na gahunda ya leta yo guteza imbere uburezi kuri bose byatumye n'abafite ubumuga biga bakaminuza. Yavuze ko urubyiruko rushishikarizwa gukora ndetse rukanafashwa muri byinshi bishoboka mu gihugu mu kubona ibyo bakora gusagaragariza umukuru w'igihugu ko abafite ubumuga bwo kutabona bafite imbogamizi bahura nazo zirimo kwimwa akazi haba mu bigo bya leta n'iby'abikorera nyamara ibizamini by'akazi ababa barabitsinze ndetse anafite impamyabushobozi. Mu bigo bya leta kuduha akazi biragoye, bahita bavuga ngo ni ufite umuga kutabona se wakora gute. Ntabashe gushyiramo logique ko wabashije kwiga ugatsinda kandi nta mpuhwe ugiriye wabidizavingaga. Ikindi binakomeza no ku nzego za prive nabyo ni gutyo bimeze. Nkanjye ku giti cyanjye nta byumweru bibiri byashira ntakoze interview, niba wenda twakoze written test bakabona watsinze wenda batagize batakubonye kufite ubumuga bakagukomeza ugakomeza ku zindi steps z'akazi, ariko bakikubona bakabona kufite ubumuga ntago rwose biragoye cyane ntago bashobora kuguha akazi. Ikindi kandi urabasobanurira ukabwira ese niba narabashije ku applyinga nkoresheje mashine yanjye laptop, niba mbasha gukoresha telefone yanjye. Agaruka kuri iki kibazo umukuru w'igihugu nyakubahwa Paul Kagame yavuze ko imikorere cyangwa imigirire nk'iyo ari mibi idakwiriye ndetse ikwiriye gukosorwa. Atangaza ko akeneye ubufatanye bw'inzego zitandukanye zibishinzwe kugira ngo ibyo bikemuke byanze bikunze. Ntibikwiye. Icyo navuga nuko byumvikane ko mu buryo rusange bw'igihugu bw'imikorere ibimuga ntibihejwe mu mibereho myiza cyangwa mu bikorwa cyangwa mu ki. Ntabwo ari byo, ntibikwiriye kuba biba. Ni nk'uko hari n'abitwa ngo ntibafite ubumuga nabo banyura muri ibyo batabona akazi kandi bari bakwiye ko baba bakabona. Ni imikorere mibi rero yo igomba gukosorwa cyane cyane ku buryo bw'umwihariko. Hari n'inzego ubundi zikwiye kuba zishinzwe abafite ubumuga ndetse hari n'ababufite bavugira abandi, ubundi izo nzego zirahari. Nta mpamvu rero zidakwiye kuba zikora cyangwa zunganirwa kugira ngo ibyo bibazo bikemuke. Ikibazo cyaba icyawe cyaba icy'undi umeze nkawe ushobora kuba yarahuye nacyo, ibyo ni ibibazo bigomba gukemuka byanze bikunze. Ababishinzwe rero ngira ngo
barumva cyangwa se tuzaba bibagezaho turebe ko abafite ubumuga bataheranwa nuko ari bafite ubwo bumuga kandi hariho uburyo bwo kubunganira. Yagejejweho kandi ikibazo cy'abafite ubumuga bwo kutumva no kutavuga bamusaba ko ururimi rw'amarenga rwatezwe imbere bityo bikorohera abafite ubu bwoko bw'ubumuga kubona ndetse no kugera ku makuru. Umukuru w'igihugu akaba yavuze ko ibyo nabyo bigomba kwitabwaho kuko nta muntu n'umwe ugomba gusigara inyuma kuko umusanzu we ari ingenzi ku iterambere ry'igihugu. Ndetse ku cyifuzo cyabo cyo kuba abafite ubumuga bwo kutumva no kutavuga bajya mu mwuga w'igisirikare, Perezida wa Repubulika y'u Rwanda yabahaye ikaze muri uyu mwuga kuko umwuga wa gisirikare atari ukurasa no kuraswa gusa, ahubwo harimo n'indi mirimo irenze ibyo irimo ubuvuzi, icungamutungo, ikoranabuhanga, ubwubatsi n'ibindi. Ibarushimuwe Bihoki Kevin Christian, BTN TV i Kigali. Umuvugizi w'inkiko mu Rwanda Harrison Mutabazi yasobanuye igihe umuntu ashobora kumara ibizwi nka 30 jours afunzwe. Ni mu kiganiro yagiranye na mugenzi wacu Remy Ngabonziza. Murakoze cyane kuri iki kibazo mumbajije, nagira ngo mbaze nsubize ku byerekeranye na cyo mwavuze ngo mwise ngo umuntu akamara imyaka ibiri itatu ngo afunzwe iminsi 30 cyangwa 30 jours nko mwabyize. Nagira ngo mbisobanure neza abantu banabyumve, mu by'ukuri umuntu aba adafunzwe kuri 30 jours nko abantu bavuga. Mu by'ukuri itegeko ryerekeye imburanisha z'imanza z'inshinjabyaha ifite igihe iteganya umuntu agomba kumara arimo akurikiranwa mu buryo bufunzwe afunzwe by'agateganyo, no kuvuga iminsi 30 ikaba yakongerwa kugeza ku mezi hafi atandatu. Ariko itegeko nanone, iryo tegeko rivuga ko iyo ubushinjacyaha bwarangije gukora iperereza, bwarangije gutegura dosiye, bukaregera urukiko, ni ukuvuga wa muntu yarafunzwe mu minsi 30 ukakora dosiye ukayiregera urukiko, uwo muntu aguma afunzwe cyangwa akurikirana afunzwe nk'uko nguko kugeza igihe azaburana urubanza mu mizi. Muri kubyumva rero nagira ngo abantu babyumve neza, niba bari barakuregera urukiko basaba ko ubufunzi bw'agateganyo iminsi 30 urukiko rukabyemeza kuko ugafungwa iminsi 30, ariko muri icyo gihe ubushinjacyaha bukarangiza dosiye bukakuregera urukiko, uguma ufunze muri ubu buryo kugeza igihe uzaburana mu mizi. Hanyuma ikibaho ni uko iyo bakuregere, navuga ko wenda umukozi gushize niho bakoze dosiye yawe, bakuregera urukiko ufunze by'agateganyo iminsi 30, iyo ugeze muri urwo rukiko ntabwo ari ihame ko byanze bikunze urwo rukiko uzahita ruguha itariki yo kuburana muri icyo cyumweru cyangwa muri uko kwezi. Kwe impamvu inkiko ko akenshi ziba zifite ibirarane by'imanza z'imbonezamubano, ubucuruzi, umurimo n'ubutegetsi, ibirarane by'imanza z'inshinjabyaha. Rero iyo bakuregeye usanga izo manza zindi zirimo, utegereza igihe itariki yawe izagerwaho. Itegeko rivuga ko cyangwa amabwiriza ateganya ko uko urubanza rwinjiye mu rukiko niko runaburanishwa, ni ukuvuga ko keretse uyisabye urukiko ukavuga ngo ufite impamvu ifatika kugira ngo rwigizwe bugufiya, ruburanishwe ku itariki ya bugufiya idategereza izindi, kubera impamvu ubuyobozi cyangwa perezida w'urukiko afite izo ububasha bwo kuba babikora. Ariko bitari ibyo ngibi, utegereza igihe izindi manza zizakora iki zizaburanishizwamo. Navuga ko natanga nk'urugero nk'urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge, mu by'ukuri usanga ibirane bafite ntibiri hasi imanza ibihumbi bitanu imanza zo ziba ziri mu rukiko. Rero iyo ugezemo usanga ba wenda baraguhaye kugira ngo uburane mu mwaka utaha. Rero abantu bakumva ko wenda ngo umuntu aracyafunze iminsi 30 ntibabisobanukirwe, ariko ibi byose biterwa n'uko iyo ubushinjacyaha bwaregeye urukiko uguma ukuri ugategereza igihe uzaburanira. Ikindi cya kabiri, uburana ari uko itariki yawe igezweho bitewe n'uko gahunda y'urukiko ingana, binatewe n'imanza uko ziba zingana mu rukiko. Rero ntubwo ari ukuvuga ngo ni ukugira ngo abantu barenganywe bashyirwe ngo mu barege urukiko bagumanga kuri 30 jours bamara imyaka ibiri, itatu, ine, itanu, haba hari impamvu. Unabivuga unabifite ndagira ngo abihanagure n'umutwe we kuko ibyo avuga ntabwo ari byo. Ni nayo mpamvu turi aha ngaha
kuko iyo tuba tarahanga tuhagombye kuba turahandi tudashaka no kugira ngo tuze no muri public dusobanura ibyo dukora ariko nina mpamvu turahangana nina mpamvu nigishimangira ko ubucamanza buhari mu byukuri aho ubutabera buhari n'ubucamanza muri rusange nuko uvuga ko ntabwo uvuga ngo hatsinda uwifite ntibishoboka kubera ko unabifite no mutwe we ndagira ngo abihanaguremo kuko ubutabera ntibugurwa uri kubyumva icyo ndagira ngo ngishimangire ubutabera ntibugurwa usibye ibyo amategeko ateganya ibyo magarama n'ibindi byose ugomba gutanga ariko ibindi ubutabera nta bugurwa rero umuntu wese ugifite ibyo myumvire niba we imyumvire ya kera myaka yazajya ari ntazi ariko ubutabera bw'ubu ngubu hatsinda ufite ukuri ufite ibimenyetso n'ibindi bigomba kugira ni ugomba gutsinda muri rusange ari no mpamvu hagiye hashyirwaho inzego zitandukanye harimo n'ubugenzuzi bw'inkiko harimo na komite ishinzwe kurwanya ruswa guhera ku rwego rwo hejuru kugera ku rwo hasi kandi ikora akazi keza cyane hariho n'inama nkuru y'ubucamanza idahwema buri munsi gukurikirana iyo hageze umukozi w'ukiko uteshuka akajya mu bindi byose agatana agahanwa bakahanwa n'umuryo bwihanukiriye harimo inzego zo zikurikira muri rusange so, ibi ngibyo ugifite iyo myumvire ntabizi by'ukuri kandi nkuko twabivuga abantu n'abantu hari abashobora gutana ari niyo mpamvu hari izo stikiri zose guhera hejuru kugera hasi kugira ngo n'ushobora kuba afite imyitwarire itari myiza kugira ngo agarurwe mu murongo muri rusange rero abantu bagira icyo cyizere bamenye ko ugeze mu bucamanza azabona ubutabera muri rusange bashitokomereze mu karere ka Gatsibo kuri bamwe mu bahinga mu bishanga biherereye mu murenge wa Gatsibo bavuga ko bavanwa mu rujujo ngo dore ko bategetswe guhinga ibyera vuba kugira ngo babe bavanwa muri ibi bishanga Janvier Kamanzi turi mu rujijo by'ukuri ntago tuzi ibyo turi gukora ntago tuzi uburyo kitwaba tugihagazemo nimba mwamuhatwaye burundu ko tutakongera gusubiramo cyangwa se aba ni bamwe mu baturage mu murenge wa Gatsibo bahinga mu gishanga gihere mu kagari ka Manishya bavuga ko bari mu gihirahiro ku hazaza h'iki gishanga ndetse bagaragaza imbogamizi ko bashobora kucyakwa kikegurirwa abikorera bo amakuru turimo kuyumva ko rimwe rero twumva bavuga ngo bazashyiramo idamu hanyuma ubundi bakavuga ngo bazahingamo umuceri ntabwo turamenya neza amakuru ko ahagaze ntabwo nta makuru afatika dufite twumva bavuga ko uretse ko n'abaturage bavuga ngo wenda bazashyiramo idamu ntabwo ntabwo ibiravugwa gutyo ariko meya we yatwibire ko bazagihingamo umuceri bo ingaruka umva bwo yihingiragamo utuboga cyangwa utujumba icyo wenda bashobora kuzibeshaho kino gishanga hari igihe bigeze kugikora baragikoramo drenage byo bita drenage noneho bakora inyigo nabi batazi ko hari amazi aturuka ahandi aza noneho haza kuzamo amazi y'umugezi witwa wa rufu uza ibintu byose urabisibasiba ubihindura zeru hanyuma ubwo barahomba ntibabikora intego ntibayigeraho nibatiga neza rero aya mazi uburyo aba ari menshi y'imvura yaguye amazi aba ari menshi cyane kuko haruzura ku buryo nta kintu ubona yarengeye ibintu byose nibatiga rero neza nanone bishobora kuzaba ikibazo kubera amazi menshi ahari turi mu rujijo mu by'ukuri ntabwo tuzi ibyo turi gukora igishanga nimba tuzakomeza tugahingamo uko twishakiye imbuto dushaka ntabwo tubizi ntabwo rwose turamenya icyerekezo niyo makuru dufite nta cyerekezo ubu dufite nimba igishanga tuzaguma tugahingamo nimba muzatubwira imbuto tuzahingamo ubwo mbese muri make ntabwo tuzi icyerekezo rwose turi mu rujijo amakuru turimo kumva nayo kutubwira ngo igishanga bazaza kugikora ariko uko bazagikora ntitukuzi kimwe nuko harava ngo bazaza bahinga umuceri haravuga ngo bazadigiga bashyiremo amazi ubwo mbese muri make ntabwo tuzi icyerekezo turasaba ubufasha aho ngaho bwo kudusobanurira nyirizina icyerekezo cyo twaba duhagazemo muri ino minsi mu gihe tukirimo gukorera yabaye imbogamizi ariko kugikoreramo ariko mu gihe turi abaturage bagituye nitwa twakonyoye ubwo nitwebwe twagikoreragamo ubwo rero nyirizina kuba mwaba mushaka kugikoreramo ubwo
ntago tuzi uburyo kitwaba tugihagazemo nimba mwamuhatwaye burundu ko tutakongera gusubiramo cyangwa se nimba twabonamo n'akazi tugakoramo tukabona ikidutunga ubwo mbese nuko niko bihagaze niko tu niba mwagitunganya tugasubiramo tukagikoreramo ubuyobozi bubitwemerera gitunganya tukagikoreramo Abakomeza basaba ko bavanwa muri icyo gihirahiro bakamenya uko bategura igihembwe gishya cyihinga. Ese cyangwa nibari bo bagumye bakagikoramo cyangwa se bakaduhamo n'imirimo ubwo ntago tuzi icyerekezo muri make. Bamara gukora inyigo neza bazadukorera inama batubwire kuko nk'ubu baratangaje baratubwira ngo tuzahingemo ibijumba n'imboga ibintu bisa nk'ibyaravuwe. Ubwo ntago tuzi rero igihe bazatangirira ariko nibamara gukora inyigo neza abayobozi bazatubwire ukuri uko bimeze ko bihagaze abantu bayo bafite uburongo ba Kuri izi mbogamizi zigaragazwa n'abaturage ku murongo wa telefone twavuganye na Sekayange Jean Leonard umuyobozi w'akarere ka Gatsibo wungirije ushinzwe iterambere ry'akarere ry'ubukungu atubwira ko hariho gahunda yo kugitunganya mu gihe ibiza byakunze kurengera imyaka mu gihe cy'itumba kandi bakaba bibitswe na twanabiganisho nyinshi ko hari umushinga wo kugitunganya kugira ngo kibyazwe umusaruro nk'ubukwe kuko buri gishanga uburyo bagihinga musanga ntabwo gitanga umusaruro ubu rero harimo abashakisha uburyo cyatunganywa neza noneho n'ubundi nikimara gutunganywa n'abaturage bazongera gusubiramo bakagihinga nta wundi uzava hirya no hino nini bagikoreshaga noneho bakagikoresha ku buryo bwiza butanga umusaruro ku buryo kandi nabo batavunika ubonye uburyo barimo bagihingamo ubona ko birabasaba imbaraga nyinshi cyane imvura iragwa n'umwuzure ukaza imyaka bikagenda ikeneye rero ko gitunganywa neza kugira ngo izo ngaruka zishobora kuba zaterwa n'uko imvura yaguye cyifuza zitazongera kubaho aruzura rwose ku buryo imyaka iyo bayishyizemo yose iruzura ugasanga irangiye barahombye ariko n'ubundi ni umushinga wari uhari uteganywa n'ubundi kugira ngo kizatunganywe kibyazwe umusaruro ukwiye cyo guhingwa mu kajagari n'ubundi n'abaturage bazasubiramo gukoramo nta guhingamo nta bandi bazajya amazi aturuka mu misozi y'akarere ka Gicumbi ndetse n'andi mazi y'amasoko agaragara muri iki gishanga ni bimwe mu bitera imyuzure mu gihe cy'itumba bityo imyaka yahinzwe ikatikirira ari bimwe mu byagendeho ngo iki gishanga kizatunganywe ku buryo bwo guhangana n'ibiza Janvier Kamanzi PTN TV mu karere ka Gatsibo umurasirazuba bw'u Rwanda Ngiye utuye mu murenge wa Gahanga aratabaza ngo nyuma yo kugirira impanuka mu kazi amenyo atandatu yose akavamo ngo nyamara umukoresha we ntagire icyo amufasha Jeremy Iradukunda Uyu mugabo Shumbusho Jean Claude atuye mu murenge wa Gahanga mu karere ka Kicukiro avuga ko yaje kugirira impanuka mu kazi ubwo bari barimo bubaka inzu ubwo bakoreshwaga n'umukire witwa Yves Ndayikeje gusa ngo akaza gukomeretswa na ponceze yari arimo gukoresha ikamukomeretsa ku munwa bikomeye ndetse bikagera no mu kanwa bikarangira amenyo agera kuri arindwi yose avuyemo ariko kugeza izi saha ngo amaze gukoresha ibihumbi magana ane byose yivuza ariko uyu mugabo witwa Yves Ndayikeje ngo nta kintu na kimwe amufasha ahavuga ko kugeza ubu ngubu ngo nta n'igiceri cy'ijana asigaranye nari ndi gukora mu Kagarama mu karere ka Kicukiro umugabo witwa Yves nza gukorera impanuka ya ponceze inkata umunwa akananwa ndetse na hano mu gatuza nk'uko mubireba iza kurangira inkuyemo n'amenyo ashyika muri atandatu nk'uko mubibona kuva ku itariki 14 kwa gatandatu kugeza n'uyu munsi ndiho ndivuza impapuro nishyuriraho yaba fayizari yaba kuri horebu yaba imasaka cyangwa ikanombe hose nazengurutseyo kugeza n'izi saha ubushobozi bwanshiranye kandi nta kintu bari kumva uyu mugabo kandi yagerageje kwigira uyu mukire Yves Ndayikeje amubwira ko agomba kubanza ngo akivuza ngo yamara kwivuza bakazitabaza ikigo cy'ubwishingizi nyamara uyu mugabo we akavuga ko nta kintu na kimwe asigaranye ndetse na bimwe mu bikoresho yari afite mu nzu nabyo ngo yaje kubigurisha yegere ngo bamfashe barambwira ngo ni nivuze nindangiza ngo bafite insurance ya Radiant insurance zanyishyura nk'umunyabiraka ntunzwe no gushakisha mfite umugore n'umwana bagomba kurya inzu igomba kwishyurwa kandi ibi byose bibaho ari uko nahagurutse ngo nkore kuri uru rusi mbasha kujya mu kazi ubwo byaba kwivuza ndiho ndangirikira mu rugo byaba n'uburyo bw'ubushobozi byaba kurya cyangwa kwishyura inzu z'abandi byose ni ikibazo
akomeza yifuza ko yafashwa akaba yavuzwa yewe n'igihe amafaranga y'ubwishingizi yaje byibura uyu mugabo akaba yazayaheraho aho kugira ngo agomeze kumugara kudure ko nangaha yari yarakomeretse ngo hatangiye kuzamo amashyira. Yo nifuza yuko nk'ubuyobozi bwandenganura bukaba bwavugisha uwo mukoresha wanjye akaba yabasha kumfasha nkivuza deni nkaba nabasha guhaguruka nkajya gushakishiriza urugo rwanjye. Wakoreshaga uyu mukozi ku murongo wa telefone yatubwiye ko ngo nta kintu na kimwe atigeze afasha uyu muturage ngo yewe dore ko yamuhaye amafaranga agera ku 600,000 yose yateranyirije hamwe. Ikindi kandi ngo bakaba barimo bamushakira uburyo ki ngo ubwishingizi bakoresha ngo bwa kwishyura uyu muturage. Ndi kuba yarakomerekeye ku kazi ndanabizi nanjye aramuvuje mu buryo bushoboka natanze 1,000,000 ubwa mbere bw'ibanze amupimisha no kuri fayicare tangi 200,000 ubugira kabiri aragaruka ameze neza yakiza avuga ko bamuciye 400,000 kugira ajye kwivuza ashobore kuvanga turayakora n'umuyenjeniyeri turayamuhereza 400,000 uba ko agiye kuba mubaga birangiye atakindi kigira kabiri chantiye yanjye ishize ya finance naranamudekarariye Shumbusho agaragaza impapuro yahawe na muganga ko byibura amafaranga agomba kumuvuza agakira neza ari 1,000,000 zirenga mu gihe uyu mukire wavuga ko yamuhaye 600,000 gusa nyamara avuga ko ngo uyu mugabo ngo yakize burundu ari kuko bigaragara ukabona ko uyu mugabo agifite ibibazo bikomeye cyane dore ko iyi ponseze ngo yaje no kumwahuranya mu gatuza akaba ari hahera asaba kuba yarenganurwa akaba yavuzwa. Twagerageje kuvugisha ubuyobozi bw'akarere ka Kicukiro gusa n'ibyadukundira. Nje ndi Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali. Toyota mu karere ka Rubavu baravuga ko bahangayikishijwe n'inzego z'ibanze ngiye batanze amakuru batangira kubatoteza. Jacques Twishimye. N'abaturage bo mu karere ka Rubavu bavuga ko ngo bahangayikishijwe na bamwe mu bayobozi bananirwa gukemura ibibazo by'abaturage ngo byakumvikana mu itangazamakuru bagatangira kubatoteza. Iyo uvugisha ukuri utanze amakuru y'ukuri iteka bakugendaho nk'abayobozi kandi baradutotse cyane ubwo habugenda ukumva reka data ukadutoteza wari uwo n'abagiye bafungwa ntago nzi ngo ni bangahe ariko bagiye bafungwa n'ubu hari uwo ndazi ko yari yafungurwa abo bafunze kubera kubaza baramujanaga bakabamushizemo ubwo urenda niyo mpamvu n'umuturage wa muno wese nta muturage hano wavuga ati ibi ndabizi ni ukuburiyo yerekera ati baranjana ubu n'ibi ngibi no kuba nabivuze nabwo namfite n'ubwoba kuko wenda bararabandaririye iwanje kuza kumfata ndacyo nakoze. Oya, umukuru w'abatangwa ariko umuntu abanafite imbungenge yuko icyo umuntu ababajije gifite ishingiro bakatwereka ko kidafite ishingiro kandi gifite ishingiro. Ubwo rero buriya tugatije dutinya kuja kubivuga ngo dutange ubuhamya ngo tubisobanure tugatinya ko baje kudufunga. Uyu muturage akomeza avuga ko ngo nyuma yabo baganiye n'itangazamakuru ku karengane kakuriye mugenzi wabo ngo ubuyobozi bw'umurenge bwategetse bw'akagari ko bwajya guta muri iyo mba abaturage bose bagize icyo bavuga ku kibazo cy'umuturage mugenzi wabo bivugwa ko ngo cyabaye agatira nzamba mu nzego z'ubuyobozi. Yahenze ngiye ku itariki ya 21 hari mu gitondo kare kare ngiryamye numva barankomangiye ngo nimbyuke mbabaje ngo mbe bari kunshakira iki barambwira ngo bandumwe na Gitifu Gitifu wa kagari. Icyatumye baje kumfata nuko natanze amakuru nyayo nyahagazeho n'amaguru yombi nahise mvuga intibi ishyamba ntabwo ari ryero nshobora kubikinisha Sibomana ndabyumva ariko umuntu n'umuntu ashobora no kubikora satana agashigikira imigambi mpita nandikira DPC wa karere ka Rubavu nishinganisha menyesha RPC menyesha n'izindi nzego amabaronda yafite ndaza kuyabereka. Aba baturage bakomeza bavuga ko impamvu ituma bamwe mu bayobozi batoteza abaturage ngo nuko baganiye n'itangazamakuru ari uko baba barananiwe gukemura bimwe mu bibazo by'abaturage bityo bakumva badashaka ko byajya ku karu bumva ko ibibazo bavuga ngo bahora muri ngo bazabikemura waba utanze amakuru ku gihe rero niyo bituma bakugendaho. BTN TV ganira na guverineri w'intara y'Uburengerazuba abitegeye ku François yatubwiye ko ari uburenganzira bw'umuturage gutanga amakuru anaboneraho kubasaba ko mu gihe barenganijwe n'umuyobozi bagana abamukuriye bakarenganurwa. Gutanga amakuru si ikibazo sibyo
ntawe agize ikibazo uzagira ikibazo ngo yatanze amakuru ubusegeye ko ndi kuyabaha hari ikibazo mfite uzagira ikibazo ngo yatanze amakuru hakagira ushaka kumurenganya dufite inzego zubatse uyu nakurenganya undi ntazakurenganya uzage ubigeza ku buyobozi cyane cyane abamukuriye bamubaza impamvu yabaza umuturage impamvu atanga amakuru gutanga amakuru ntago ari icyaha ahubwo ngira ngo niba nibuka neza itegeko ritegeka abantu bose gutanga amakuru gutanga amakuru kandi agatangirwa igihe ni bimwe bifasha inzego z'ubuyobozi n'umutekano gukumira icyaha kitaraba Jacques Tuyishime iyi ni BTN TV mu karere ka Rubavu Tukomereze mu karere ka Rusizi ku bahinzi bo mu kibaya cya Bugarama bashimira gahunda ya tekana urishingiwe umuhinzi mworozi ngo icyo akora akaba afite ikibazo cy'uko bahembwa amafaranga makeya Akimana Ernest Bamwe mu bahinzi b'umuceri bavuga ko bishimiriye gahunda ya tekana urishingiye umuhinzi mworozi ngo yaje kubakura mu gihombo kuko ngo mbere bahuraga n'ibiza bagataha uko baje ariko ubu ngo barashumbushwa bagahabwa ayo bashoye cyakora bakavuga ko amafaranga akiri make yagakwiye kongerwa bakajya bafata menshi kuko ngo ntahuriye n'imvune z'umuhinzi agiyanteye twa baraje bari byusobanurira tugaka ari ubwishingizi kuko twumva ari byiza kandi kuko bifite n'akamaro noneho nyuma yaho tugenda twumva hari abantu bamwe na bamwe bagenda bavuga ngo babahaye udufaranga duke mu ba ibiza byaje ariko ko twari tuzi ko agiye kutwishingira kandi bikazatugira umumaro none bimeze bite ntabwo bishobora guhura kuko niba uriya mugezi warungunga aracaga mu murima umurima wose ukagenda ubu bakaba bashaka kwishyura duke ariko natwe ni dukeya turavuga ngo bakwiye kongera nibura bakongera dukurikije nk'ubu ubu umukozi dukoresha kuri iriya ari ashaka gusa 1800 mu gihe wari ufite 36,500 aribyo batubwiye bagomba kwishyura umuntu ku gishoro ubwo urumva ko n'undi akiri makeya n'ubundi turacyafite ikibazo cyo kugira ngo bongere igihe cyose haramuka haje ibiza umuturage cyangwa umuhinzi ntahombe kandi tukaba dufite ubwishingizi ushize twahuye n'ikibazo cy'urubura ku buso nari nahinze bampaye 87,750 ibyo banshyiriye kuri konte gusa bo sinzi ikigereranyo bagereranyaho kugira ngo batwishyure ariko iyo urebye ubona n'ubundi kenshi byakatugirira umumaro bafite ubwishyu baduha buhagije ukuvuga ngo ntabwo ari kure cyane sina hafi cyane bitewe n'uko babibara ariko n'ubundi babizamuye wasanga umuhinzi ahomba kuko nimba washyize muri buroke 200,000 wajya kujya gusanga babaye 16,500 nibazamura n'ubundi usanga uri gushora uri guhomba uri cya gishoro wajyanye kandi kitazagira gute kitazakemuka umuyobozi ushinzwe ubucuruzi muri Radiant James Gakuru avuga ko batishingira umusaruro ahubwo bishingira igishoro cyakora bizaza ko iminsi izajya igenda igihe kizagira bakishingira umusaruro birebye ntabwo amafaranga tubaha ari makeya kubera yuko buriya twishingira igishoro icya kabiri twishingira kugeza ku gusarura bo rero n'ubu ni inzira dufatanyije na Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi kubasobanurira we iyo ashoye amafaranga atekereza yuko azahabwa ku giciro azagurishirizaho ariko ntabwo turagera ku kwishingira umusaruro twebwe twishingira igishoro ariko rero iyo urebye icyangombwa cyari kugira ngo abantu babanze bumve ubwishingizi ni imyaka ine ishize ariko nibamara kubwumva neza ngira ngo na leta nagire irabisobanukiwe twumva ko tuzagera ku rwego rw'uko noneho tuzagera ku rwego rwo kubishingira umusaruro icyo gihe nitubishingira umusaruro nibwo noneho bazabona agaciro bya kabyo karushijeho kuko ubu ngubu twishingira igishoro karere ka Rusizi ubu ngubu tubishyuye 12,000,000 umunyamabanga uhora muri Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi Minagri Dr Kamana Olivier avuga ko iyi gahunda ya tekana urishingiye umuhinzi mworozi ifasha umuhinzi mu gihe ahuye n'ibiza akishyurwa ibyangijwe bikaba byamufasha no gutanga ingwate mu byo yahinze kugira ngo ikigo cy'imari kibe cyamuha inguzanyo gahunda ikaba irimo nkunganire ya 40% ni ukuvuga ngo abahinzi batanga 60% leta yo ikabatangira 40% kandi ikavara ingaho ibihingwa bigera ku 10 ndetse ikaba ireba no mu bworozi kuko hari amatungo yishingirwa no kuvuga inka ingurube inkoko ndetse muri uyu mwaka hazinjiramo n'amafi iyo gahunda rero ituma igihe umuhinzi yahuye n'ibiza bitandukanye ashobora kuza ibyonnyi ashobora kuza ibiza bituruka ku mihindagurikire y'ibihe nk'imyuzure cyangwa se amapfa izuba ryinshi cyane ritera bigatuma ibihingwa bitera
ndetse n'ibindi bitandukanye byangiza imyaka yabo. Icyo gihe iyo bije abahinzi baradeklara, hanyuma badeklara bagashumbushwa, bigatuma bibarinda igihombo. Ikindi kandi gahunda imaze ni uko yerekana uko umuhinzi yishingiwe, bityo icyo yashoye mu buhinzi kikaba cyamubera intandaro yo kugira ngo abe yahabwa n'inguzanyo mu bigo by'imari igihe ashaka kwagura ubuhinzi cyangwa ubworozi. Abahinzi b'umuceri mu kibaya cya Bugarama bashumbushijwe, bahawe arenga miliyoni 12 zo kubishyura ibihingwa byabo byangijwe n'ibiza. Kugeza ubu bigo by'ubwishingizi bimaze kwishyura abahinzi bahuye n'ibiza amafaranga angana na miliyoni 731 2,423 n'amafaranga 992. Akimana Ernest, BTN TV, mu karere ka Rusizi. Karuhango, umurenge wa Kinazi, umugabo w'imyaka 24 y'amavuko yemereye kwishyura umwana we ndetse ngo akanamuta mu musarani. Mahoro Samson. Aha ni mu karere ka Ruhango, mu rukerera rwa mu gitondo, mu murenge wa Kinazi, ahazwi cyane nko ku Rutabo. Habyutse humvikana inkuru y'incamugongo. Ni inkuru y'agahoma munwa y'umugabo uri mu kigero cy'imyaka 24 cyeka ko ngo yiciye umwana we yibyariye uri mu kigero cy'imyaka 2 maze ngo yamara kumwica umurambo w'uyu mwana maze akawuta muri wese. Bamwe mu baturage baganiraga na BTN TV ndetse na Sumubyara bavuga ko ngo uyu Josue yamaze kwemerera inzego z'ubuyobozi ndetse n'abaturage yuko ngo ariwe wiyiciye umwana. Babigiraga babango ni umunsi yamwishe bamujugunya muri tuwarete. Yari afite imyaka 2 n'amezi 8 yiciye umwana we. Kwihekura ni ibintu, ni icyaha gikomeye cyane. Umwana bakamuzingazingira mu bifuka agata muri wese, arabyemera ko yamutaye. Bari bamaze iminsi baba amakosa nshinja gahuzo kwicurira mwana sicyo gisubizo. Yibyariye yakosheje, yari mu cy'urubyiruko, urubyiruko rwababaye n'ababyeyi barababaye cyane kubona umuntu yihekura umwana yibyariye kandi atari ngombwa. Tumeye rwose yavuze ko ari abyikoreye, akamwicira akamushyira muri tuwarete. Amakuru yahise atangwa kuko umwana yari amaze iminsi ataboneka. Jukura makuru basanga umwana yaguye muri tuwarete, ahangaha bakura makuru basanga ise niwe wamwicaye. Uyu mugabo Agahozo Josue Isumubyara ngo yaje kumubaza aho uyu mwana yagiye, dore ko ngo yari amaze iminsi atamubona, maze ngo amubwira ko ngo uyu mwana yaje ngo gutwarwa na mukase ngo kuri ubu ngo akaba asigaye aba mu mujyi wa Ruhango. Byatumye ngo Isumubyara akomeza kumutoteza amusaba umwuzukuru we, dore ko ngo amaze iminsi atamubona. Uyu mugabo witwa Agahozo Josue ngo yaje kujya iwabo maze abemerera ko ngo uyu mwana atakiriho, ahubwo ngo yaje kumwica ndetse ngo akamuta mu musarani. None tubikuru umuhungu ubwo tumuvanaho yabaga tumujyana mu rugo turamuganiriza tubwiza ukuri igihe amafata umwanzuro wo kuvuga ati rero umwana koko umwana njyewe ati namutaye ngo yamutaye muri wese kubera ko hari hashize amasaha menshi ko yavuga ati yabikoze ku wa mbere nimugoroba. Aba baturage bakomeza bavuga ko bakomeje kurambirwa kumva impfu za hato na hato nk'izi zitunguranye zibasiye aka karere kabo ka Ruhango. Munsi w'ejo nibwo muri aka kagari ka Rutabo humvikanye umugore nawe wari wishwe n'abantu bataramenyekana. Bukeye bwaho mu masaha mu gitondo babyuka bumviye inkuru y'uyu mugabo wiciye umwana we, bagasaba ko ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango bwagira icyo bukora maze bagakora ubukangurambaga mu baturage, abantu bagakomeza kurekera kwicana. Ariko mu Ruhango nyine ntabwo twabimenye, isura mbi ikomeye cyane. Ahubwo nzi kumva ahantu ngo mu Ruhango iwanyu ngo hari ubwicanyi, ukabona abantu banza buri munsi buri munsi. Tubibona nk'isura mbi cyane baba bateza kuba bumva ko Ruhango ikeye, tukaba twayandagaza nyine. No muri iyi minsi hari undi bishe, urumva niba mu cyumweru hapfuyemo babiri n'ejo wenda bishoboka ko hapfa n'undi mu karere ka Ruhango. Ariko ibi bintu ni ibintu bimaze gukwira. Ababyeyi barica abana ku mugaragaro. None rero kubera uyu mugabo watinyutse kwikora mu nda akicira umwana, njyewe ndumva rwose bamufunga burundu, cyangwa se nawe ndumva nawe adakwiriye kugira ubuzima. Yafungwa burundu rwose ubutazanasohokamo. Nshingiye kuko umuntu iyo abyaye umwana aramukunda.
urumva umuntu watinyutse kwicira umwana akamuvana ku isi mutamuri wese urumva yuko n'umwana w'umuturage nawe ntawe atamugirira impuhwe irebe kwe Domina umuyobozi wungirije w'umurenge wa Kinazi ku murongo wa telefone aganira na BTN TV yatubwiye byinshi ku by'iyi nkuru ariko atubwira ko uyu mugabo ukekwaho kwicira umwana yamaze gutabwa muri yombi n'inzego z'umutekano ibyo koko uwo mwana bamusaye muri toilette n'ikimubwira bamusayemo nawe yemeza ko yamwitereyemo ariko inzego zibishinzwe zahageze ubu ngubu bamaze kumukuramo umurambo wawujyanye ibitaro bya Ruhango ubu ngubu yashyikirijwe ribu yakimara kugezwa mu maboko y'ubuyobozi bagerageje kumubaza impamvu yabiteye guta umwana muri toilette yagerageje kubasobanurira ko nawe ngo ni ibintu ngo byamuteye ubwo twahageraga nta rwego na rumwe rw'ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango bwari bwaje guhumuriza aba baturage uretse inzego z'umutekano ndetse n'urwego rw'ubugenzacyaha bwari rugikomeje gukora iperereza gusa ariko umurambo wa nyakwigendera inzego zishinzwe ubutabazi zaje kuwukura muri ubu bwiherero ufite metero 12 z'uburebure uyu murambo wa nyakwigendera muwese ujyanwa mu bitaro by'akarere ka Ruhango biherereye muri uyu murenge wa Kinazi kugira ngo ujye gukorerwa isuzuma Agahozo Josue ise uyu mwana wihekuye akica uyu mwana w'imyaka 2 we yahise atabwa muri yombi n'urwego rw'ubugenzacyaha ribu ibi si ibintu bisanzwe kumva umuntu w'umugabo yicira umwana yibyariye nabwo ukiri muto ufite imyaka 2 yarangiza akanamushinyagurira akamuta mu musarane nyakwigendera Imana imwakire mubaye iyi ni BTN TV ngende mahoro Samsoni aha ndi mu karere ka Ruhango ndi mu murenge wa Kinazi ndahazwi cyane nko ku Rutabo mu ntara y'amajyepfo Musafiri umusore w'imyaka 25 y'amavuko mu karere ka Nyarugenge arasabirwa n'abaturage ko leta yamutera inkunga akabasha gukomeza impano ngo yavukanye Ndahiro Valence Papi bajyaga bambwira ngo nkora utugare tujyanye n'amaguru kuko njyankora na twa tundi tw'amaguru hanyuma kuri iyi nshuro nari nakoze akamaboko nyine ukoresha amavuta nka wa muntu wacitse amaguru ari nayo mpamvu ahanini natari nashizeho hana kandagira kubera ko mu bumuga haba harimo ibice bitandukanye hari uwacitse amaguru agarukiye hano hanyuma ufite amaguru wenda we yabaye paralize ikintu mukorera mucomekeramo bya bindi akabona hana yatereka iyi niyo ntebe ngendanwa yakozwe n'umusore w'imyaka 25 wo mu murenge wa Rwezamenyo mu karere ka Nyarugenge akaba yarise brandi ye Rupacha brand nyine busanga iteye amatsiko abaturage bayisungereye ari benshi ndetse bakanashimangira ko ari udasanzwe ntagasanzwe afite ubumenyi bwinshi cyo mwigiyeho ni uko ni umwana mwiza yabashije kwiteza imbere tuganira nawe yatubwiye igitekerezo aho yagikuye dore ko ngo yanize mu bice bitandukanye birimo mu gihugu cy'abaturanyi cya Uganda Kenya ndetse n'ahandi kuri ubu akaba akura amahugurwa kuri za murandasi ni ukuvuga ngo wanagatwara mu modoka ahantu kaba kari wanagatwara mu modoka nta kibazo kubera ko kaba gakoze ruzungu watubonye urabona ko kuno gakomeye noneho kaba kameze neza hanyuma reka mfunge na tuno tw'intebe ntebe nyegeza imbere cyangwa yegeza inyuma kandi yanavaho nayo kakunjwa kabisa kanafite sentire uburyo umuntu wacu yakambaye aba ari safe hari ahantu henshi biba bigiye biri nka bino by'amapine nkenera hanyuma nkagize gutya zino ni dinamo ziri munsi ari nazo zituma kagenda zino ni dinamo ziri munsi nyine arizo zikaraga ipine ibitekerezo cyaje guteza ibitekerezo hari umushuti wanjye twigeze gukurana aza kugira ikibazo cyo guhura n'ubumuga nyuma yaho kwa kundi modoka yamuhutaza kumva rero kuba yari inshuti yanjye akagira ikibazo ntabwo ari cyo gihe cyo kumutererana nk'uko twagendanaga ahubwo cyari ikibazo cyo kumuha nagombaga kumuba hafi muri makeya nibwo natangiye ngenda nkora akagare ka mbere kubagakurikiye barakabonye nsohora na rivaje ya kabiri yako noneho nkaba ngeze ku ya gatatu waciramo n'intebe y'imodoka ku buryo umuntu yaba yicaye neza kakaba kanafite na sentire mvuka mu muryango w'abana batanu
amazina yanjye ubusanzwe ni Sibomana Musafiri ariko ayo nkoresha muri social media ni Rupacha Brand kandi njye nishimiye kuba na supporting abantu bafite ubumuga ni hybrid nkuko bivuze karacomekwa oya nukubona n'utwa moteri njye ndadukora mukorera ibijyanye n'ibyo ashaka ariko ahani n'insoro twa electric uko nitwo dufasha nyine ba bantu n'ubundi bafite ubumuga impamvu nanze kubakora turimo moteri essence na urabiza ahantu igeze yarahenze imana izi bugande ikigo bitaga Saint Francis Junior School Kinawa niga no muri Kenya muri Nairobi mu mujyi wa Nairobi mu gace ka City Park usanga ahanini ibintu twagiye twiga cyane atari byo dukora ariko ibingibi byo nabyihuguye uburyo bagenda babikoramo yaba muri Nairobi ndetse n'ahangaha ngenda nkurikirana cyane kuri internet ngenda nsoma umunsi ku munsi uburyo narushaho kudutunganya bigezweho nyine kuba gafite amatara kaba gafite switch zako ku buryo nyine iyo ugenda usomaho ugenda urebaho ubumenyi butandukanye ufite imyaka ingana ufite imyaka 23 abaturage bavuga ko leta yakagombye kugira ikimufasha mu rwego rwo kuzamura impano ye na kimwe mu byabasha kurwanya ibiyobyabwenge bikunda kwibasira urubyiruko natwe twamwegera akaba yatwigisha buno bumenyi bwe akadufasha natwe tukaba twazamuka uko ngoko leta yagitera inkunga abana nk'abo ngaba kugira ngo bakore bagejura icyo nifuza kumusabira lumiwe gusa ariko nta ikigoranye kirimo ibi bintu uyu muhungu yakoze hari abantu benshi bafite izi impano nuko abakora ibi bintu ariko ikibazo ni ubushobozi abo uhita asaba leta twagira ngo yegere mu rubyiruko cyane barebe ubumenyi bafite barebe imbaraga bafite hanyuma batere inkunga tubashe gukora ibintu nk'ibi ngibi Mpacya naramubonye ndamwishimira twahuye nkoreshaho ni umutekinisiye nkorera hano mu isimburangingo za bateri zizi poroje ziwe nk'umutekinisiye yaje angana ndamwishimira mufasha ku mafaranga make ashoboka nkuko mbona ibyo yakoraga ari byiza ndamubwira rero aho kugira ngo ukore ibyo bahagaze gusa kora n'ibyo abagenda bice bafite ubumuga kuko ibi ngibi ntabwo ari byo kwinezeza gusa n'ibyo bigaragara ni ibyo gufasha abantu bafite ubumuga bwo kutagenda gusa Rupacha urubyiruko rumwe na rumwe rwumva rufite ubushobozi n'ubushake kuko ibi bisaba ubushake no gutekereza cyane abafite gutekereza bagana Rupacha bakamwegeraho bimwe babona hano yabashije kugeraho gusa Rupacha nta kintu atwaye akeneye indi nkunga ikomeye cyane mu bushobozi bw'afite ariko nabwo yaragerageje bakwita Havugimana Jean Marie Vianney nkorera hano unsanze ari giye umubikira bino bikoresho akoresha ku ruhande rwa Rupacha avuga ko leta iramutse igize ikimufasha yafasha urubyiruko kubigisha ubumenyi nk'ubu ndetse akagira n'uruhare mu gufasha abafite ikibazo cy'ingingo mu kubakorera ibizajya bibafasha mu gukora ingendo zabo za buri munsi BTN TV mu murenge wa Rwezamenyo twasuye Rupacha umusore ufatwa nk'adasanzwe Ndindahiro Valensi papa umwe mu bato wahiswemo na Rukumbi Rukumbi wa bose utanga adatoranyije my name is Pachela Pachest CEO wa Rupacha Brand umuturutse inyuma aramurira hanyuma ibitoki biva ku igare aramukururana n'igare amusigamo nyine hariya arakomeza none ahagarara hirya aramurenga ahise apfa nta nubwo yigeze yinyeganyeza twareba iyi mpanuka yabaye mu gitondo cyo kuri uyu wa gatatu ibera muri santere ya Kabarore aho umugabo warupakiye ibitoki waturukaga mu muhanda umanuka hahoze gare ya Kabarore ngo yagera mu muhanda munini yerekeza Rwagitima aho yararemye isoko akaza kugongwa n'imodoka nayo yaturukaga muri Nyagatare aho ababonye impanuka bavuga ko uyu mushoferi waturukaga Nyagatare wari utwaye imodoka ngo yarari ku muvuduko ukabije dore ko ngo yanamugonza muturutse inyuma ibyaje gutuma ahita hasiga ubuzima ni ukuvuga ngo abanyamagare baturukaga muri aka gahanda ka Rogora bari abanyamagare babiri nk'uko bari kubikubwira imodoka ituruka muri Nyagatare bakase binjira mu muhanda urumva binjiye mu muhanda batanzemo iki imodoka umunyamodoka kuko nawe yari afite akavuduko nibwo yahise afata umuntu wari uhetse ibitoki amuturutse inyuma ahatagabanyije kubwo impanuka asa nk'aho abonye akoze aramukurura urabona nimba umuntu amuvanye hano akamugeza hariya harimo iki harimo n'akarengane no kubikorera nkana nuko nguko umunyemodoka ariko ntabwo umuntu yatinya kuvuga ko ariwe munyamakosa
kuko ntago wagonga umuntu umuturutse inyuma kandi yakwinjiranye mu muhanda none se amategeko y'umuhanda bakureho amategeko y'umuhanda tujye dukoresha umuhanda uko tubishaka kuko ubwo nta mategeko y'umuhanda yabariho ya umuntu agutanze mu muhanda wowe uhise umwinjira umwinjiye gutase kandi umuturutse inyuma kuki udahagaze se kandi ugeze mu muhanda mo hagati ako nakarengana ushingiye ukuntu yamukuruye naho yamugejeje aho yamugongeye naho yamugejeje upimye metero wasanga umushoferi yashakaga kugira ngo aburane n'intumbi abaturage bari bashungiye yari benshi harimo nababonye iyi mpanuka iba basabaga ko ubutabera bwatangwa uyu mushoferi wari utwaye imodoka agakurikiranwa hakurikijwe itegeko reba kuva hari urumunyamakuru ufite amasura reba niwe imufatiye hano igashikira rugo uwo mushoferi yagendaga ni indege yatwaraga ahubwo niba abapolisi ari bagenzi babo nabo bazahanwa ibi bintu ntabwo bibaho nawe reba hariya itegereze kuva hariya wowe nawe uzi imodoka fata ugonga umuntu metero ebyiri eshatu enye eshanu esheshatu ukurura umuntu wowe ntabwo wahagarara ni umugome ndabivuze ni umugome nakurikiranwa amuturutse inyuma aramurira hanyuma ibitoki bitabiva biva ku igare aramukururana n'igare amusigamo nyine hariya arakomeza none ahagarara hirya aramurenga ahise apfa nta nubwo yigeze yinyeganyeza twarebaga ya mugonga wenda nyine agahita ahagarara aho yari amugongeye ntakomeze kuko byagaragara ko yari afite umuvuduko mwinshi guhagarara byanze arakomeza aramukururanga mu kutuvugira nyine bakajya bagenda bagabanyije umuvuduko bakajya bagenda ku muvuduko mukeya Rugaravu Jean Claude ni umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Kabarore nk'umwe mu bari batabaye nawe yemeje ko uyu muturage wagonzwe yari asanzwe atuye muri uyu murenge impanuka ikiba tuhise tuyimenya natwe tuza twirukanka kugira ngo dutabare yeye n'umuturage wacu yitwa Simon Jean Baptiste utuye mu kagari ka Kabarore mu mudugudu wa Bihenga yemushigeho cy'imyaka 35 umuvugizi wa polisi y'u Rwanda mu ntara y'Iburasirazuba CP Hamuduni Twizeyimana avuga ko uyu mushoferi wari utwaye imodoka ngo yari ari ku muvuduko akaba ari byo bikekwa ko bishobora kuba byateye impanuka bityo ngo akaba agomba gukurikiranwa menye mu gitondo Kabarore hari ahantu hahoze gare muvayo yinjira mu muhanda wa kaburimbo munini ahora n'imodoka yihutagira mugonga yitabye Imana igikorwa murambo wajyanwa ku bitaro bya Kiziguro bagiye gupima igikurikiraho nuko polisi nk'abagenzacyaha bagiye gukora iperereza bakageza mu bushinjacyaha kugira ngo bakoze amakosa akurikiranwa Kagabo Steven wari utwaye iyi modoka isatabwa muri yombi mu gihe polisi y'u Rwanda ikomeza kwibutsa abakoresha umuhanda kurushaho kwitwararika by'umwihariko abawutwaramo ibinyabiziga kuko bimaze kugaragara ko hari umubare munini w'abatwara ibinyabiziga mu muhanda usanga batwara batubahiriza amategeko y'umuhanda ibituma impanuka zikomeza kurushaho kwiyongera Umuyange Jean Baptiste BTN TV mu karere ka Gatsibo ndi munyamahirwe yongeye gutombora televiziyo ya Frati binyuze muri gahunda yazanywe na Ahopa Business Network Jeremy Iradukunda Habimana Jean Damuru avuga ko yishimiye iyi televiziyo abashije gutsindira mu gikorwa cyazanywe na Aupa Business Network mu bijyanye no korohereza abaturage gutunga televiziyo mu ngo zabo binyuze muri tombora aho utanga amafaranga 500 gusa ukaba wabasha gutsindira televiziyo mu bwoko bwa Flat atangaza uko byagenze kugira ngo ajye gutsindira iyi televiziyo ndetse n'igiye kumufasha mu buzima bwe bwa buri munsi nakinnye muri Tunga TV icyumweru barampamagara bambwira ko natsinze nanjenje gufata televiziyo natsindiye nakanze akanyenyeri 142 akanyenyeri 8 akanyenyeri 1 akanyenyeri 46 97 akanyenyeri nshyiraho 500 hande urwego
Nanda yesi ndese nishimye cyane kuko nari nkeneye televiziyo mu byukuri. Ku ruhande rwa Munezero Joyeuse ni umukozi muri AUPA agaruka kuri iki gikorwa bazanye cyatumbura ndetse akanahamya ko baje guhindura ubuzima bw'abaturage rwego rwo gutunga televiziyo mu ngo zabo. Munezero Joyeuse gahunda yo gutumbura TV ukanda akanyenyeri 182 akanyenyeri 8 akanyenyeri 1 akanyenyeri code 45697 akanyenyeri amafaranga 500 gusa tugiye kubafasha. Abantu benshi batagiraga televiziyo wabo ariko ayo mahirwe iyo promosiyo ikiriho bagerageza amahirwe ku buryo nashobora kwitungira televiziyo yabo mu buryo bworoheje. Icyo nababwira ni ukubashishikariza no kwifuriza amahirwe buri umwe wese wifuza gukina nta n'umuhejwe amafaranga 500. Ari ku nshuro ya 8 uyu munyamahirwe yegukana televiziyo mu bwoko bwa flat binyuze muri tombora aho ushora amafaranga 500 gusa ubundi ukaba wabasha gutsindira iyi televiziyo mu bwoko bwa flat. Ngendi Jehami Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali. Bashimiye mwese mukurikiye amakuru ya BTN TV. Nshimira cyane na Yves Iradukunda wari kumfasha ku buhanga bw'ibyuma naho njyewe ndi Maripa Niyonkuru.